Si buri gihe abavuga cyane ari bo bahindura isi. Hari n'abacecetse ariko bakora ibintu bikomeye. Uyu munsi reka twinjire mu buzima bw'intumwa ya Yesu, ariyo Andereya, umuntu w'intangarugero wamenyekanye cyane ariko ataravuzwe cyane. Muri kumwe na Porofete Jiridasi, ikaze. Andereya yavukiye i Betasayida, hafi y'inyanja ya Galilaya. Yari umwana wo mu muryango usanzwe w'abarobyi. Se yitwaga Yona cyangwa Yohani, kandi yari umuvandimwe wa Simoni Petero. Andereya yari umuvandimwe wa Simoni Petero. Akiri umwana yakuze afasha se kuroba, yamenyereye ubuzima bukomeye bwo gukora cyane. Yari umwana utuje cyane kandi yumva cyane kurusha kuvuga. Abahanga bavuga ko Andereya yahoze ari umwana ufite umutima ushaka Imana kuva kera, bituma atanyurwa n'ubuzima busanzwe gusa. Mbere yo guhura na Yesu, Andereya yari umwe mu bigishwa ba Yohani Umubatiza. Ibi bivuze ko yari umuntu ushaka ukuri. Yari yaratangiye gushaka Imana cyane kurenza abandi. Yari ategereje Umukiza, Mesiya. Umunsi umwe Yohani Umubatiza yeretse abantu Yesu, avuga ati: "Dore umwana w'intama w'Imana." Andereya ntiyatinze, yahise akurikira Yesu. Ikintu gikomeye ku buzima bwa Andereya ni iki: niwe wazanye Petero kuri Yesu. Yagiye gushaka umuvandimwe we, aramubwira ati: "Twabonye Mesiya." Aha niho ubuzima bwe bugaragarira. Ntiyashakaga kuba icyamamare, yashakaga gusa ko abandi babona Yesu. Yari umuntu woroheje, wicisha bugufi, ukora ibintu by'ingenzi atabivuze cyane. Dore ibyo abantu benshi bibaza: yari afite umugore? Nta gihamya ihamye ibivuga, kuko abahanga benshi bavuga yuko ashobora kuba atarashatse, kuko yitangiye umurimo w'Imana burundu. Bakibaza abantu nanone kandi ngo: se yari afite abana? Nta makuru yizewe abivuga. Yari yarize se? Nk'abandi barobyi ntago yari yarize cyane, ariko yari umunyabwenge mu by'umwuka. Bakibaza ati: se yakundaga iki? Yakundaga ubuzima bworoheje, kuroba no gufasha abandi kumenya Imana. Nyuma yo kuzuka kwa Yesu, Andereya yatangiye kwamamaza ubutumwa bwiza mu bihugu bitandukanye, nko muri Turukiya, Ubugereki aribwo Greece, no mu bindi bice by'i Burayi. Ntago yari umuyobozi uzwi cyane nka Petero, ariko umurimo we warakomeye cyane. Yagejeje ubutumwa ku bantu benshi batari Abayahudi cyangwa Abayuda. Andereya yapfiriye i Patarasi mu gihugu cy'Ubugereki. Yabambwe ku musaraba umeze nka X cyangwa agakubo. Uyu musaraba niwo uzwi nka Andrew's Cross. Ariko igitangaje, ntiyapfuye vuba. Yamaze iminsi 2 ababara, ariko yakomeje kubwiriza abantu bari bari aho. Yavugaga amagambo y'ihumure n'ukwizera kugeza apfuye. Abahanga bavuga ko yapfuye afite imyaka hafi 55 na 65. Andereya atwigisha ko utagomba kuba icyamamare kugira ngo uhindure isi. Gusa uzane umuntu umwe kuri Kirisito Yesu, bishobora guhindura amateka. Kora like na subscribe, ndetse unasharinge iyi nkuru kugira ngo benshi bumve ubutumwa bwiza. Imana iduhane umugisha. Ariko sinasoza ntababwiye icyo abantu batazi kuri Andereya. Niwe wazanye Petero kuri Yesu, yari umwigisha wa mbere wa Yesu mu ba mbere. Ubwo ntiyakundaga kwigaragaza. Yabambwe ku musaraba wa X cyangwa agakubo. Yakomeje kubwiriza kugeza ku munota wa nyuma w'ubuzima bwe.